ubu Kagame ambwira ati nuko wenda ntagifite ikibazo ko n'ubuzima bwashaje ariko ambwira ati umututsi wuzuye mugire minisitiri nahita ako kanya bikomeza uko bimeze ubu bikomeza kuriya abantu bakomeza gupfukiranwa bamburwa ibyo bagira bate icyatumye revolution iba muri 1959 n'ubu ngubu bishobora kuba rwose ese hakwindi revolution bien sûr kugira ngo turebe ukuntu twahindura ya société justement dukosore ibyiswe ngo revolution ariko bitabaye noneho habe vraie revolution. twongeye kubasuhuza mwese abadukurikiye. iki ni igice cya kabiri cy'ikiganiro duheruka kugirana na Dr François Xavier Munyarugerero na Sylvestre Nsengiyumva. Njye ndi Jean Claude Murindahabi mfatanyije na mugenzi wanjye Emmanuel Senga. Ingingo twibanzeho ubushize ijyanye n'impinduramatwara y'ubutegetsi. Muri iki gice cya kabiri turakomerezaho mu byo tubabaza harimo no kumenya niba hakwiye indi mpinduramatwara nshya kugira ngo igihugu kigire icyerekezo nyacyo n'abenegihugu bose bamererwe neza. Twongeye kubaha ikaze mwese. revolution yagiye nayo ireba ukuntu yakwihagararaho kayibanda ubutegetsi bwa repubulika mu Rwanda. kuvuga repubulika ikintu cya aho kugira ngo umwami uganje wari utegeka leta igihugu kigategekwa n'ibintu bya rubanda repubulika ibintu bya rubanda aho kuba ibintu by'umwami inka z'umwami abagore b'umwami igihugu cy'umwami byose by'umwami ijambo rikaba rya rusange noneho kagira amategeko abigenga. nta revolution irenze iyo ngiyo ni revolution igitangaza byabaye. ikibazo cyaje kuba nyuma nuko ahubwo wenda senga twahumvikana bitangoye cyane nuko abo nyine ngira ngo ko yagiye icyari kwirukana abatutsi extremiste cyangwa traditionaliste abo ngabo b'intagondwa byagiye biba umuntu wese batumvikana agenda basa n'umwanzi agenda avanaho nabo bagitera baragenda aporosoma asa n'uyiriye ayishyira muri parlement hutu isigara ari izina gusa nta bayoboke ifite wese gitera wenyine ndetse gitera nawe wese baranamufunze. Cyo nshaka kwibutsa ko gitera muri Rwanda n'ubwigenge yari afunze kubera ko bavuga ko yashatse kugarura ubwami yegereye Kigeli baramufunze. Tekeza gitera barwanira repubulika barwanira Rwanda rugufi kuko yashaka kuba umwami w'abahutu yashaka kuba mugombaho nyuma aza guhindura ariko u Rwanda referendum imaze kuba basanga bambe repubulika ifite amajwi menshi ariko ubundi bashaka kuba umwami w'abahutu noneho akabifana Kayibanda n'ibitwereka ko Kayibanda na gitera kuri urwo rwego batafite ibitekerezo bisa. Gitera yashaka ko nk'umuntu wari ufite abantu bavuka za Butare na Gikongoro bamena cyangwa uko ari wowe yafite abayoboke benshi. Kayibanda we yagira ngo afate centre y'igihugu zanduga marangara n'iki byose ndetse ubuganza bwo n'ibindi n'umutarabyo ntawa bitagaho cyane bombaga ari ibindi bibazo ariko cyane cyane abantu bo Murenge na Gisenyi akavuga ati nintashyiramo hutu ngo nyishyire imbere nta kuntu abantu bo Murenge na Gisenyi tuzumvikana bavuga ngo ni masse ngo ni Rwanda rwose. Icyo kintu rero strategically tugiye kuvuga même tactiquement Kayibanda byabikoresheje. Gitera we agumana ako kantu ko kepfo ndetse ashaka no kuba un peu plus ouvert no gufungura imiryango ku bami akeka ko bashobora gukorana ndetse wenda yakeka ko mbere u Rwanda n'ubundi bizaba igihugu kimwe kuko bize kubaho nabyo mbere yuko u Rwanda n'ubundi bavuga ngo ni ibihugu bibiri. Rero niba ashaka ko mu muzo bavuga ngo u Rwanda n'ubundi bizaba igihugu kimwe. Gitera rero agashaka gutangiriza ngo atangira kure n'u Rwanda urundi niyo ibintu nk'ibyo uhuru kugira ngo abe ahize ishyaka riva mu Rwanda kajya mbese ugasanga we iby'u Rwanda arabireba akabireba afunguye. Niho Kayibanda yavuga ati yewe umuhutu niwe muntu bakandagiye ndamufata muhereho n'abandi basa nawe nukuvuga abatutsi batagize akanya mu butegetsi tubafatanye noneho ubwo ko karengane kavemo n'urundi yabaye inyuma n'ibindi bibazo ushobora gusubiramo nabyo n'ikindi wenda yabaye. Urakoze cyane Dr François Xavier Munyarugerero umaze kudusobanurira mbese ko revolution
impinduramatwara iyo muri 1959 mu Rwanda ko yabayeho, utugaragariza abayigizemo uruhare. Kuba umuntu ashobora kwibaza niba koko yarabayeho bikaba ikibazo ubwacyo, aho ntibijyana no kumenya ngo yageze ku cyo yari igamije ikorwa, noneho abantu babona ko kitagezweho akaba ariko bavuga bati burya ntayabayeho. Sinzi niba ari cyo wenda Sylvestre Nsengiyumva yaganishaho, niba ari cyo gitekerezo yasobanura kurushaho kugira ngo twumve, mbese kuko nta nubwo ari we wenyine uvuga ko itabayeho. Ni nk'uko hari n'abajya bavuga ngo ubwigenge bw'u Rwanda ntibwabayeho. Ahanini byaba biterwa n'uko intego z'icyari kigamijwe iyo mpinduramatwara zitaragezweho, cyangwa byaba bishaka kuvuga ikindi. Ndumva ariho biza no gufasha kugera ku mwanzuro wa cya kintu navugaga nti bishobotse mu minota 5 cyangwa 10 ya nyuma ko twaza no kureba ngo niba itarageze kuri za ntego, noneho ese hakwiye indi, ese kuko hari n'abajya bavuga yuko hakwiye revolution, ngira ngo mujya mubumva. Hanyuma kubera ko habaye na cya kintu cyo kuvuga ngo abantu baba barahinduye amoko, ntago ari ubwa mbere tubyumvise. Mbese kuba Sylvestre Nsengiyumva yabikomojeho, si wo wa mbere uvuze yuko hari ababa barahinduye amoko, ariko abo twigeze kumva bavuga ko bahinduye amoko ahubwo ni mu gihe noneho abahutu nabo bari bamaze nyine gukora iyo revolution, bigaragara yuko nabo bagiye kugira ijambo, ko ahubwo no kugera kuri iyo myanya yo hejuru ahubwo ishobora no kuzabonwa cyane n'abahutu. Hari abavuga yuko hari ababa barahinduye bagira ngo koko begera bari bakoze iyo revolution y'abahutu babona iyo myanya. Nibo twajyaga twumva bavuga ko byabayeho, ariko ibyo ngibyo nyine abahanga babikoze ubushakashatsi nibo babifitiye ibimenyetso, gusa kubyumva si ubwa mbere tubyumvise. Aho twumvise bwa mbere ni muri buriya buryo Sylvestre yabivuzemo, ariko ntabwo turi hano nka Emmanuel Senga nanjye w'umunyamakuru, ntabwo turi hano kugira ngo tumuvuguruze, ahubwo ni ukugira ngo abivuge aba bafite ubumenyi nkawe Dr François Xavier Munyarugerero, twumve icyo mwaba muhurizaho cyangwa icyo mubivugaho. Sylvestre Nsengiyumva wakongera ugafata ijambo kuko turi kugenda tunagana yego atari yarifata akantu gato wari uvuze nyine kere biro byo guhindura amoko bwari uburyo bubiri koko. Guhindura amoko ubundi inyuma ya revolution, ni ukuvuga hagiye ubutegetsi bw'abahutu, abahinduye amoko bari abatutsi bahindukaga abahutu. Kubera iki? Kubera kugira ngo bararebaga bakabona ko bene wabo bari hanze bagiye ari inyenzi batazareka gutera, ko biruhije kugira ngo nibatera yo kutazabarwa mu bantu bafitanye igihango n'abo ngabo bateye. Nuraka bati kugira ngo ni protege bimaremo n'igihe n'abana banjye bakure bari aho ngaho, reka mfate ubwoko bw'abariya batsinze. Byari strategy yo kugira ngo umuntu yiprotege, ni ibintu byumvikana. Uravuga uti no kugira ngo azabone n'imyanya, yego nyine ibyo ni kororere. Ni ukuvuga ko iyo umwana we yabaga yize ari umuhutu kubera ko wahinduye, iyo yagiraga imana, ariko nabyo ntabwo byakunda guhita. Hari abantu basikirindaga barafite bacanye ku maso cyane, barebaga uwo muntu uje bakamujonjora. Byari intambara ahubwo mbi cyane, ariko yenda kuba umwana yarabonaga nk'umwanya cyangwa se bakazabona akazi keza biturutse ko se yahinduye ubwoko, wavuga ko ari kororere yuko isi yashatse mbere na mbere kwiproteje kugira ngo ubone ukuntu bwa butegetsi bwafashwe n'abahutu benshi, none butazajya igihe cyose habaye subresu z'inyenzi. Dore ko runari buriya mu by'ukuri ntabwo yigeze ireka kandi birumvikana, ntabwo wareka avantage zawe, yahoraga igaruka gutera. Bikaba rero ikibazo abatutsi b'imbere bagiraga, abatari bariyemeje kujyana na bene wabo. Nakumanijya ngo nongere. Urakoze cyane Emmanuel. Sylvestre rwose aka ni akanya keza ko kugira ngo igitekerezo kuba wakivuze kuriya, hari igihe kiba inyuma yaho gihishe iyindi myumvire yatuma tubasha kumva impamvu umuntu ashobora kuvugira ati iriya revolution
ntabwo ariyo ese ubona ari uko itageze ku ntego z'abayikoze icyo bari bagamije ndagira ngo aho hantu rwose wasobanuwe n'ikindi gifitanye isano n'ibi byose twavuze ni aka kanya keza ko kugira ngo ube wabisobanura Sylvestre ijambo ni iryawe iyi fenomene d'abord yo guhinduza ubwoko rero nongere nese mvuge ko ari fenomene majeur ntabwo ari akantu k'akabaye the way ni fenomene majeur batazajya bumva iyo mvuze ko habaye fenomene yo guhinduza ubwoko mba nshaka kwibasira abahinduje ubwoko nuko haba ari ikosa baba barakoze nuko ari ibintu criminel ko ari ibintu by'amahanga pas du tout njye mvuga ko n'ubu nona cyari uzi ko bavuze ngo nagiye kwaka umwanya mu Rwanda w'umuminisitiri barawunyima tuvuge ko bawunyimye wenda kubera ko ntari umututsi ni urugero ubu Kagame ambwira ati nuko wenda ntagifite ikibazo ko ari minisitiri ko ndashaje ariko ambwira ati umututsi wuzuye nkugire minisitiri nahita ako kanya umututsi akagira minisitiri ni urugero utanga cyangwa urabyemera gutyo kandi numva byemera ngemera gutyo ngemera gutyo biramutse par exemple kugira ngo nk'abana banjye babashe kwiga urabyumva bavuga bati bagomba kwiga abatutsi noneho nahita mpindura biramutse bishoboka ntahita mpindura abana banjye nk'abagira abatutsi nshaka kuvuga donc kuba abatutsi barahinduye bakaba abahutu ntabwo ngewe mvuga ko ari icyaha bakoze n'est-ce pas bagiye dans l'air du temps igihugu cy'u Rwanda kurusha uretse ko n'ibihugu byose byo ku isi bigendera ku moko twebwe iki ariko cy'u Rwanda cyo kubera nk'uko nigeze kuvuga cya cy'inkomoko u Rwanda rwavukanye cya supremacisme y'amoko igihugu cy'u Rwanda kigendera ku moko ni ibintu bikomeye d'accord alors ni nayo mpamvu ababiligi muri 1959 muri tareza ndetse kandi twakojita biriya byo gupasa de la colonisation au néocolonialisme nabo bagendeye kuri icyo bavuga ko bakoze revolution ari byo babipanga batyo abatutsi b'icyo gihe hari ibice hari abari convaincre yuko ubwami bugomba guhinduka kuko nabo batari bishimye nk'uko ngubu dufite abatutsi benshi cyane batishimiye iriya ngoma mvayibuka aba bose ayanza murabona dusa niko naho byari bimeze hakaba n'abahutu rero kubera ko bumvise ababiryi bashaka revolution hutu kandi ababiryi banayimfite bati niba mushaka kwipozisiyona muri repubulika igiye kuza ni mubo abatutsi abahutu barabibaza ndetse Kayibanda nabo bagiteranyije abakoze nabo barabyankuraje cyane kuko nta bakandida abahutu bari bakeneye abatutsi nk'ubu wambwiye ngo mbonye umutwe wamugaritseho Xavier Munyarugero avuga ati nakoze ankete menya ko ari umuhutu donc ibyo kumenya ko umuhutu cyangwa ari umututsi nanjye nakoze ankete menya ko mbonye umutwe ari umututsi yewe narayikoze d'accord narayikoze menya ndetse ko ari mubyara bigira umwana urabyo ibyo bintu nabikoze ibiganiro cyane ejo bundi nta n'amezi angaharashe cyangwa n'umwaka ushize abanyamakuru bagiye gusura igiti cya Mbonyumutwa cyabaga hariya Gitarama bari batuye noneho umwuzukuru we uharinda umuturage utarabizi cyane igaragara ko nta nyungu bafite yo kubeshya kuri icyo kintu yarisubije spontané mu munyamakuru yavuze ati kera abana twakuriye ati twumvaga sogokuru
yakiraga abatutsi baja akavuga ati mu mpamvu zatumye ndeka kuba perezida ati nuko numvaga nabonaga ingoma igiye kurwana n'inyenzi kandi ziriya nyenzi zateraga ari bene wacu w'abatutsi iyo biri video irahari umwuzukuru arivuga uriya mu bana bambonye umutwa y'ibyana hari uwitwa Kimenyi ntabwo yamwitiriye wa mwami w'umututsi wayoboraga Bugesera w'umunyori tusa uwo Kimenyi nje muzi no mu Rwanda yahoraga abwira abantu bose bashaka bati twebwe turi abatutsi ati bene bacu barimo timukuri n'ubari mu Rwanda vuga ko abatutsi donc rero uretse ngewe mbonye umutwa nzi ko ari umututsi bo ariko ntabwo nshaka kutindoja uretse rero ntabwo umutwa chobwa donc pas possible dufate muri ndaha wiwanyu hariya wazaho bwari societe muri ndabi Kariopi ubu yahoza ngo abaparlement twigaga mu mashuri njye gutanga ama teratidomo muri ndabi Kariopi ari nawe washinze ingabo za mbere za Repubulika Mbuto ko niwe kayibaneze imisi de la défense babakarwe ufite ngo yakatagize tusa uriya yari umututsi w'umurundi wo muri famille royale y'Uburundi w'umugabo donc ari igeze kwa shisme muri famille royale y'Uburundi donc bashwanye baricana bari abahungira ibanyuza Gitarama yari kandi kayibone baganize d'accord mbo ariko mu parlement twigaga nyine wakoze uwitwa Rwasi wayoboye bijya by'itarama byashyizeho hajya 28 bashyira Rwasi 28 janvier umunsi mukuru wa demokarasi umunsi w'ishingwa rya repubulika ubanza rarabaye na perezida Paruba Harris ngo makuza mwarivuze akuza na stars woherejwe kwiga muri universite ya Lubumbashi ku ngoma ya cyane universite ya Lubumbashi tugiye abatabizi yari na universite catholique d'Ubuvu icyo gihe kwa yari universite y'ubwoba donc umuntu winyo donc yari ku ngoma ya cyane kwiga ego arangira araza aba igisonga cya administrateur ku Kibuye mbo birara Jean Chrysostome ubwo rero makuza na stasi muzi role mu parlement ya president parlement ministre de la justice niwe muntu wari kagaga mu parlement mbo uwe umututsi yagiye mu chef wari mbo uwitwa ndimuvuga bake ko ni hafi yaho uwitwa Otorusingizanya wari ministre y'ibintu kuyo twamwigaga na mu mateka n'abaparlement bategwa yari umututsi w'umugorwari uwitwa Makaniye Lazare twigaga mu mateka mu parlement wabaye ibintu byose yari umututsi w'ibwa wo muri famille royale baracyumva abitwa abariya bose donc abantu zibo babategetse kuri kijyagiye mwaze mwaba parlement mukava ngo bakayibana ngo nabagite ariko nimuvuga abandi bahutu muzi ngo mutubwire amazina yabo bicyo gihe kuko mfete abo ugomba gushakisha mwamara amaze mvuga barabato ahubwo mumenya barabahuta bari kuko nibo bagomba gushakisha ubuhinga donc uwitwa Birara Jean Bertimas wenkaranye la Banque nationale fashe donc une institution régalienne ya Repubulika Mbuto igera umutungo w'igihugu Birara Jean Bertimas yari umututsi w'umugiti wari bari muri hariya mu Rwanda hariya kurara ku Gisenyi woherejwe kwiga ku ngoma ya cyami mu Bubiligi d'accord yavuye kwe umututsi wacu hariya witwa Kimana Gaspard
woherejwe kwiga ku ngoma ya cyami ndetse no mu bwari kw'ingoma ya cyami yoherezaga i Burayi abahutu karinga batwafite mbo Kimana Gaspard Joy Watchwari woherejwe kwiga ku ngoma ya cyami yaje niwe wayoboye minisiteri y'imari arayerekana igihe cyose kikubake mbo uwitwa ziriya ngabo zashinzwe bariya barindwi aracyumva burya bari batangiye batije burya ntabwo harimo abahutu barenze batatu birase karije ejo bundi nyine byaragize uko yavuze ati njyewe nari umututsi w'umwega ukomoka ku gisonga cya Rwabugiye ariko sinshaka gutinda ku mazina y'icyo abaparmehutu mu gihugu cyose nibura nka 90% bari abatutsi mema babaye bameze ababaye iki cyose nuko byari bimeze kandi simvuga ko ari icyaha bakoze c'était l'air du temps nuko byagombaga kumera d'abord ntabwo twari bahari ababyeyi bashobora kuyakuyaho muri neocolonialisme bagomba gufata runga kuko umwami yari yikoze ikibazo cyuko bari abantu uriya mwami na conseil biya kikinaga na barumumba n'abasekuture n'abandi biya kikinana n'abarusi cyari ikibazo gikomeye cyane cyagomba kuboneka igisubizo kandi igisubizo ababirigi ntabwo bari kukibona ku bahutu ko nta bahutu bari bahari uretse ko nta n'abahutu bari bahari bize biramuvuga ngo mu maseminari bubatse ni bangahe abahutu tuzi Kayibanda nimumbwire abahutu nibura bagera kuri 20 bize muri amusenyeri muvuga ahangaha hari za contradiction mugenzi wanjye umwistoriye yagize aveka abandi bagitugezana ntakaje hari aho yavuze ngo bigaga mu maseminari b'abahutu ngo noneho ngo bashaka kuvamo ngo kubwabo ngo bashaka kuvamo ngo bagatera ubwoba ngo umwami n'ikikongo baravuga ngo iyo bari bagumyemo bakazajya mu gipati twazabaje oro abandi bahistoriye siko bavuga na Padiri Fortunatus Umaze avuga ko nandi kandi ko muri Eglise Catholique yari dominé par abatutsi ntibashakaga yuko abantu bajya babonaga cyangwa abapadiri bakamwirukana donc on va voir une contradiction donc rero nta nubwo nabo ari benshi niba cyane kuko abaparmehutu nkuko nawe yabyivugiye yavuze ati ingoma ya cyami muri 59 abantu bategekaga abatutsi bari 50,000 il faut que niba hari polisi ibaye haboneka du personnel c'est ibintu ni 50,000 kwasiga nese abahutu bari barize uretse ibintu byubatswe byo kubeshya il y en avait pas habari bahari s'il vous plaît ishuri ry'indatwa ryaformaga rimeze nka Ega w'Umufaransa ryaformaga indatwa nyine ryashinzwe mu 1919 29 yego iriya shuri nta muntu warigaga nibaza donc n'abatutsi gusa bari bagize alors wenda ibyo ngo nizo bwoko nzanarika ko ariko reka nsubize ikibazo warubajije uvuga ngo bya uko revolution ngo itageze ku byagomba kugira ngo bituma bavuga ko itabaye ko na François Sander yabivuze ibyo ngibyo avuga ngo niba bigezeho nyine anari developa bagize tusa mais bon nuko yavuze ati revolution ni ikintu impinduramatwara kandi bavuga bikaba nko kuranverisa iba rero iba uracyumva
bibaye iyo ibyo yashakaga bitakozwe nuko bitabaye please iyo bibaye nk'ano par exemple Parmehutu nawe François Xavier yabishimishije byavugaga ko parti pour l'émancipation mu kuvuga ko emancipa umuntu n'iki umwesclave kuko abahutu baravuye mu bucakara ko emancipa umucakara n'iki ko emancipa umucakara ni ukumusubiza uko yahoze atari umucakara ni ukuvuga ngo ni ukongera ukamugira umuntu kuko umucakara ni umuntu wo hagati abari hagati y'umuntu n'igikoko ariko biganisha cyane ku gikoko niko lomeka wamugize umucakara aba yaramufasoni yabasha kumenya nabyumva emancipe umucakara ni ukumusubiza ubumuntu umuntu yaba umuntu gute atandukana n'igisimba gute atandukana ikintu cya mbere umusubiza umuco we kuko umuco nicyo kintu cya mbere urumva turi kubyumvikaneho nicyo kintu cya mbere kiranga umuntu kimutandukanye n'igisimba muri za esclavage zabaye ku isi hose ubucakara ikintu cya mbere abacakaza abandi babanza babambura umuco bahora kugira ngo babe nk'igishusho nawe ubundi ntabwo bakwirevuta iyo bagumanye umuco wabo ikintu cya kabiri cyo iyo wemansipa umuntu w'umuhoro umucakara umufasha kwireyapropria amateka ye kuko mu bintu bya mbere ucakaza aba yarakoze akakwambura amateka ye ukaba un individu sans histoire human being without history alors turebere iyi revolution bano baparimo bakoze revolution ni iki bakoze kugira ngo basubize abahutu umuco w'igihugu ni ukuvuga imico abahutu bahoranye muri twa duhugu twabo babaga bafite abanyiginya n'abega batari baza kubafasha ni iki bano baparimo bakoze kugira ngo basubize babasubize umuco wabo ubu ngubu wabaza François Xavier Munyarugero cyangwa akabaza undi muntu intellectuel so mu Rwanda umuco wa gihutu turawuzi kuwa gitutsi tuzi ariwo wabaye mu Kinyarwanda ku kibazo cy'amateka ngaho byo ni grave ndaza ndamubwira ko François Xavier Munyarugero ni umunyamateka hano hose habaye za revolution hari ahantu yigeze abona abarevolutionneri basohotse muri revolution bavuga bati amateka y'igihugu tuyagumishije mu maboko y'abaristokrate bayoboraga ari bo bayatwandikire bayatwigisha alors que nk'uko nahoze ndivuga kare amateka uretse no kumucaka amateka ku isi yose muri za société z'isi yose dans le temps et dans l'espace amateka ni igisabo cya politiki amateka c'est un enjeu politique c'est un enjeu culturel c'est un enjeu idéologique et c'est même un enjeu sécuritaire majeur muri société ari yose revolution zirangiye hose ikintu cya mbere abarevolutionneri bakora ni ukwireyapropria amateka ahangaha bano baparimo turebe kubera ko batari abahutu justement ibyo ngibyo kwemeza umuhutu gusubiza umuco we gusubiza amateka y'isa ntabwo ari ibyo byari preoccupation yabo bafashe Padiri Kagame hari umuntu w'umwiru
ndetse wigeze kuba puresanti ku gusimbura Rudahigwa etc. baravuga bati niwe tugize igicumbi cy'amadoko, niwe tugize biblioteke y'amateka, niwe ukaba uforoma ba Munyarugerero, uforoma abakiye, ari we wigisha ibintu byose, ari we wandika ibintu byose, plus n'abandi batutsi bose muzi banditse amateka kwa urabyumva. Pardon. twagukurikiye twari tugeze ngo urarangiye ariko wakomeza. Yego oya mushobora kumca mu jambo mushatse neza. oya twagukurikiye. Uretse nawe ndacyakomeza. Bon le rôle majeur y'ababiligi muri ibi ngibi mwahoze muyishaka kuyiminimiza cyane, ariko c'est grave nk'uko Munyarugero yabivuze. niwe wabivuze aho sinjyemeranya nawe cyane ko mfate definition ye ya revolution avuga ko ari impinduka brutale kandi igomba kuba mu violence. Tuvuga ko abaparime utumva bari barakoze maturation revolutionnaire kandi bazi ko izaba mu violence. Kuki ingabo z'umwami zatangiye kubafata bo nta kintu bateguye cyo kwirwanaho, nta kamirise bagize, nta kintu biraho. None ababiligi abariho bazana abaparakomanda b'abanyekongo gufurapa umwami, ingabo z'umwami n'abarya batutsi bose. L'église catholique ikora amatracte n'iki byose na administration belge kugira ngo yo gusansibiriza abaturage kugira ngo barwane ku baparime tubagerageze kurwana kuri revolution. batangira nyine bijya gutwika amazu no kurya inka tusa. Ibi turabizi. Erega data y'umuparime Hutu uzwi cyane iwacu, data yajyaga kwa Kayibanda kujya gusangira no kubaho. Nanjye mfite nubwo nta historie, mfite ibyo data yarambwiraga ati mwana wanjye ati abapadiri bataha n'abazungu ati umwami hari kujya gutya agatoki abaturage b'abahutu bagatemagura bareba kwa Mututsi. Urabyumva? Abaparime tumuvuga ntabwo bari prêt pour la révolution. Ikindi kintu François Xavier Ugaraza kutubwira nanone yavuze kikanangaza akajyaho contradiction n'abandi historiens. Ni biriya by'uko yavuze ngo abaparime utungo cyane cyane parime utu na prosuma ngo bashaka ngo revolution radicale ngo bagahita isonye. Ntabwo ari ibyo abandi bavuga. Apadi foto na tusi amazimisa abdurafashisa si byavuze. Avuga ko ubwo bataba birwaga bakoma amashyi y'ibwami basaba ati icyo dushaka rwose n'amaguma hari kumukagerageza kutuha utuntu twaturamatuba natwe make dusa kandi koko Rudahigwa ahubwo ndetse iyo bireka gutyo. Rudahigwa ni we yaratangiye gukora revolution y'ingoma yewe yaratangiye kuko nawe yabonaga ahirira ashaka gutanguranwa n'abigirwa kuri circuit. Akora ya revolution ya foncière. Revolution foncière ni ikintu gikomeye cyane kuko nibyo ingoma ya Karinga ishingiyeho hari biriya by'ikingi cyo kwambura abantu badahinga bakaba bafite ibisambu biri abaturage n'abahinzi ntacyo bafite bagomba gusabiriza nyine kugira ngo babone. Umwami yaratangiye gukora revolution foncière kugabanya ikindi ngo bagabanye. Umwami yakoze revolution du bête biriya by'inka tuzikamwe mu ibyubuhake tusa inkingi y'ubuhake yashingiye ku nka. Avuga ati abafite amashyo bayagabane n'abandi, abagabane n'abatutsi mu mashyushyu baheho n'abatutsi. Umwami yaprononcé discours fondateur symbolique avuga ati uwahekwaga yigenze. Urabyumva? Nibura iyo ababiligi bataza kubivangavanga ngo babeshye ngo kuzirevuze Hutu nibura bakareka ahubwo Rudahigwa akikora kugaremusha yatangiye byari ko byiza ku Hutu. Hano rero turebe
nuko navuze iyo revolution ibaye ibi donc impinduka irabakwa ntabwo ngo byaje kubana niyo byarabe nuko batari nuko alors ibyo twirirwa tureba hano uretse ko twese tubizi twiba tureba no kuri za YouTube zose abantu batemwanye ari abakiri bato n'abato bavuga iki baravuga bati hano kubwa Kayibanda hano kubwa Habyarimana abantu bavuga hose kandi nanjye burya n'abantu benshi bati tout le système éducatif ngo ibyo kwigisha donc uburezi ati twigishwaga n'abatutsi ibi nibyo haba muri primaire amusomye no muri university rwande abatutsi nibuka bahigishaga bari benshi baba abatutsi babyemera n'abahinduje urabyumva ngeni rwande nuza vice recteur niwe wayoboraga université yari umututsi w'umubushiru witwaga Gashiru secrétaire général yari umututsi witwaga Kambanda ubu wamurwaga wo muri za yongiyo zakirira donc système éducatif bwa Kayibanda ni abatutsi bayidomina les églises yaba église catholique yaba église protestante yaba musulmane kimwe bazana n'umutora zari dominé par abatutsi abasenyeri abapadiri ababikira abafrere muri bishop kwabaise muri tusa zari dominé n'abatutsi sur tout le territoire urabyumva système de santé abakubwa Kayibanda abakubwa Habyarimana aho nani zose kandi n'abantu bavuga abasita medical aba infirmier hafi 80% cyangwa 90% babaga abatutsi nyabo n'abandi bari ukabona mu tubakikira le système judiciaire hanga rwose donc mwese ko muri adamwe tuvuga mu profitire ariko iyo mu profitire wanyu mpababuze iyo wabazaga n'induri jije basanga n'umututsi n'induri greffe basanga n'umututsi n'induri substitut basanga n'umututsi n'inde umuhesha w'inkiko byo byedu tusa ubushe basanga n'umututsi nibura 80% mbo business le système économique y'u Rwanda haba kubwa Kayibanda haba kubwa Habyarimana ibintu umva biso abacuruzi pratiquement bose abakize même les études socio-économiques zarakozwe barawutse mbo donc bigira by'ubuhinzi les techniciens de l'agriculture Mano se nawe ntabwo kera ona tuko uvuze naba muzonye ake iyo sa umugororo gusanga veterinaire gusanga arose igero bino ese ubwo nibindi nungi wakora revolution utu noneho bivuyemo ubuyobozi buvuyemo bukaba ari abatutsi ubwibyo biba ari revolution uvuga ngo ntinayigize ngo byaje bibari mbo kugira ngo igihe kitaducika bishobotse ko chance nakomeza ariko reka ndetse kamemo ko ngiye ntaga ngiye historie we natwe dufite n'ibibazo byinshi kuko hari za mizopo nyinshi cyane Emmanuel ijambo ni ryawe urakoze cyane kugira ngo tuze no kumva Dr Mukanya ariko ijambo ni ryawe yes reka mpere kuri iki arangirijeho cyuko ari ab'infirmier ari abagronome ari abakibara abatutsi bwana Sylvestre iyo niyo mirimo yari ifite akamaro mu gihugu
kuko ndashaka kubwira ko mu gihe bari muri iyo mirimo ari ukwigisha ubugororome n'ubwa système médical, hari abandi bahutu noneho bari mu nzego muri za minisiteri. Bivuga iki? Ese mu basirikare harimo abatutsi bangahe? Icyo kintu ukibaze, icyo ntereye inyuma nzamuka. Reka nzamuke, watubwiye ko uriya mwana watanze cya kiganiro kwa Mbonyumutwa yavuze ko sekuru Mbonyumutwa ngo yerekana ko ari umututsi. Yewe kuri kiriya kiganiro nahisemo amagara Kimenyi Joseph. Kimenyi Joseph twiganye turi abana bato, turi muri tronkome twaratangiranye. Ndamuhamagara nti uriya mwuzukuru wanyu ni ibyo yavuze byose murabyemera. Arambwira turiya ntabwo ari ntacyo apfana na Mbonyumutwa, ni umwana wakuze yaza mu rugo noneho turamwadubuta ku buryo mu by'ukuri nta kintu apfana. Urumva ibyo yabona umuturage cyangwa n'umuturage namwe cyangwa n'umwana uzi kuvugana, ni umuturage mwiza ariko mu by'ukuri utagira relation no kwa Mbonyumutwa. Reka ngaruke noneho ku byerekeye umuco wa Gihutu sinzi uko twawubona n'umuco wa Gitutsi. Twavuze ngo umuco wa Gitutsi urahari n'umuco wa Gihutu, yewe aho ngaho ni ukuzansobanura kuko ntekereje ko abatutsi baduminaga abahutu, birumvikana ko abahutu bagombaga no gukopira umuco wa Gitutsi. Ni ukuvuga ko igihe cyageze niba n'abahutu bari bafite umuco ukabura kubera ko bagomba ko buri gihe udominwa abagomba kwiyarinya kumudomina. Icyo ni ikintu cyumvikana. Ikintu rero nshaka kugarukaho, nafite ibibazo byinshi ariko ntabwo twabona ukuntu tubivuga. Biriya bintu, aya mazina baduhaye abaminisitiri twagize, kiriya ni ikibazo fundamental. Aho rwose ndabona ubwo bwa mbere byumvise mu buzima bwanjye, kuko hari abo bajyaga bavuga ngo Rwasibo ni umututsi, bagasanga babishyira ku ruhande ntibabitindeho, Makuza bakunze kubimuhamya. Minisitiri w'ingabo muri Ndahabi niganye n'abana n'umuhungu we Dominique Savio, ntabwo nigeze numva iby'ubututsi. Aha rero ikintu nagiye nashaka gupropose, ndumva muri Ndahabi Jean Claude uteganya ikindi kiganiro noneho nka Fortunatus ukunda gusoma kandi wagize n'igihe cyo kubigira, nawe azatubwire koko bareba minisitiri na babirara n'abandi koko barabatutsi, kuko ndumva biramutse ari bo teze ya Sylvestre ari koko bafashe abantu bahindura abahutu none bavuga ko ari abarwanashyaka. Ibyo rwose yaba gitsinze, ni ukuvuga ko bari abantu bose yavuze, kuko Sylvestre abitubwira ko yenda ni papa babimubwiye nta hantu byanditse. Icyo ni ikibazo gikomeye scientifiquement ntabwo, ariko noneho hariho na orale, tradition orale yacu ituma amateka twaragiye tuyahererekanya. Ndifuza ko haza ikindi kiganiro kiri très élevé tukamenya yenda kigaguma kuri iyo ngingo, tukamenya koko bari abaminisitiri bo muri Repubulika ya mbere abo amazina yagiye yatanga, nagiye nyandika n'ikiganiro bazabyumva, tukamenya koko niba bari abatutsi bahinduye bagahinduka abahutu. Tu permets aho gakeya buriya bariya navuze ni bake. yewe kuko rwose reba bariya basindi ubwabo uko bari bakomeye kwa Kayibanda, bashunguyika bari sinamenye uko mbiva. Alors ariko erega icyangombwa nta nubwo ari ukuvuga ngo uyu nguyu n'uyu, nuko gusa habaye un phénomène majeur yo mu rugo. Kandi iyi phénomène icyo nshaka kuvuga, d'abord c'est inédit, ntabwo ari ibintu bisanzwe muri za révolution zagiye ziba ngo tubonaho le groupe révolutionnaire cause révolution iza kuza kuvoma muri ancien régime du personnel, noneho bakababya ibintu kugira ngo base nk'ibitwa aba révolutionnaire ngo kugira ngo bagume bakore, noneho nirangiza irote ko système izahinduka kandi bafashe le personnel politique
et administratifs, judiciaires, etc., de l'ancien régime. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni uko bino bintu bya changement y'amoko byagize importance ikomeye cyane kuri reconstruction ya sosiyete, kuko sosiyete ishingiye ku kinyoma kandi kiri hejuru. Donc kuko ibi byose nkuko njya mbivuga byipasa au niveau des élites. Une société idémaye, niyo mpamvu uvuga ko 59 yabaye catastrophe. Une société idémaye ku kinyoma, ikinyoma sociétal, ntabwo bigira ingaruka kuri politike gusa, bigira ingaruka muri sosiyete. Nkuko nabyandikana muri iyo article, bikreya abantu bari bizarre, baviva dans le mensonge, mu kinyoma gihoraho, noneho abantu bakaba drôle. Urabyumva? Ikindi cya gatatu kibi cyane, l'arnaque, nabyise l'arnaque révolutionnaire yabaye, ni uko rubanda rugufi rwabaye berné. Ndaguha nk'urugero, ngo undi bya vuba, dufate nko mu ntambara inkotanyi ziteye, uzi ko bayicuruza bati abatutsi, inyenzi, regime ya kera Karinga iragarutse. D'accord? Noneho kirya gihe Ruhengeri yafatwaga, uzi ko ariyo coup de karandira, tukagira shock, prison igafungurwa. Umuntu wahayoboraga wari colonel witwa Uwihoreye, niwe wayoboraga les opérations, aho bita commandant ops. Donc niwe wayoboraga l'opération y'intambara muri zone ya Ruhengeri, zone stratégique. Baravuga ngo niho abahutu nyine nyabahutu tusa. Donc abahutu ba Ruhengeri bati ubu turarinzwe, Karinga yateye, dufite umukono w'umutu turinze. Noneho intambara irangiye, Uwihoreye aragenda publiquement aravuga ati jyewe ndi umututsi, ati mama kuva nyine umwana yambwiye ko yabyanye n'umututsi. Non mais c'est pas rigolo. Donc ni ibintu. Non. Laisse-moi rire kuko nyine bisekeje. Cyangwa nsekarije. Oui, wigeze kumukomeza. Umurevolutionneri, hanyuma wa kera winje mu ngabo kade kurinda igihugu cyirwanya inyenzi ntutsi n'iki byose mutu wacukiye. Nsekarije inkotanyi zaza byokoze muri izi ya bikinotanye. Neza bati ngewe ndi umwe gamututsi ati ni mukasa. Wigeze kubikomoza Sylvestre. Donc igihe cyashize là ndangiriza aho ngabo. Donc kuba le peuple du Congo bakora révolution yabaye trompé. Yesi mvuga ko abatutsi batashobora gukora abatutsi kuko ni nabari bahari bashobora guhirika ingoma ya cyami, kandi bari bahari benshi batayishima kuko nabo ni abantu babonaga Karinga n'iki cyose, bari bahari benshi cyane. Iyo bakora révolution ntibayite ngo révolution hutu, noneho bakazamura rubanda rugufi rw'abatutsi na rubanda rugufi rw'abahutu, bakazamura abantu bose, ntibarirwe banirukana bene wabo ngo babashase sur injonction y'ababirigi n'iki. Ubu tuba turi mu bindi byari kuba byiza. Sylvestre, ibitekerezo utanga ni ibitekerezo navuga ko bamwe twumvise bwa mbere. Ntabwo turi hano kugira ngo tuguhinyuze kuko ufite wenda n'ukuntu wabikozeho ubushakashatsi, ariko amahirwe dufite nuko turi kumwe na Dr François Xavier Munyarugerero kugira ngo watubwire icyo abitekerezaho. Mukanye Emmanuel Senga aravuze ati hazaba n'ikindi kiganiro. Nabyo byashoboka ko twazareba niba hari undi waza kugira icyo abivugaho. Ibyawe urabona ko ari ibintu wafasheho umwanya, ariko se turabifataho ukuri. Ntago ari ibintu byoroshye kugira ngo umuntu ahite tutumvise izindi mpuguke ku mateka y'u Rwanda, ibyabo bantu bose bavuze bagiye bihindukiza ukuntu. Reka twumve Dr François Xavier Munyarugerero. Mwakoze kunsubiza ijambo, nashimye ko Nsengiyumva rwose nanjye namuteze amatwi nemye ndabyumva. Ikibazo mfite
mu byo amaze kutubwira ni d'ordre méthodologique bya mbere yavuze ngo bise revolution hutu kandi atari mutu niko namwumvise numvise ibyo amaze kutubwira byose niyo argumentation amaze kudukorera très brillante vraiment la chapeau ndagushimiye rwose ukuntu bisobanuye n'impamvu n'ingero utanze argumentation yawe ubanza umuntu ijana ku ijana kubera iki kubera ko mu by'ukuri ikibazo wibajije kuki bayise revolution hutu kandi nuko aduha ingero z'uko abategetsi bose bashyizweho imaze kujyaho abenshi ndetse ngo aho tubwiye ngo ni akantu gato gusa abandi mbese hafi ya bose nakoze 90% n'ubuse n'ibyo bambwiye 90% ngo ari abatutsi babikoze ikibazo mfite rero Claude Methodologique baza kubisobanura neza nuko nyine wayise revolution hutu ikibazo mfite jewe iyo uko nasomye amateka Kagame ibyo yanyigishije Kagame ntabwo ugize yanyigisha amateka Kagame numvise ubivuga usa nkaho uvuga ngo twigishijwe n'abatutsi donc twigishijwe ibitutsi nibwo niba nakumvise ubone ibyo atubwiye witonde icyo kintu wahiye nabo boro kuko ubumenyi nta ntibugira ubwoko mbabarira aho kandi jewe bikomeho cyane ntabwo ubumenyi bugira ubwoko ubumenyi n'ubumenyi n'amateka n'amateka ibyabaye byarabaye kubirwanya no kubihakana ntabwo ari byo ushaka kubwira ko byitondera revolution hutu niyo tezi yawe wafashe iyo bavuze ibyo bari 59 abantu babyita kwinshi hari abayita koko revolution hutu abo ndetse kikubwira se ko abayise revolution hutu atabashaka kuyipfobya niki kubera iki bati abo se bajya kuboneka he ubifashe icyo rwose ibyo uvuze n'ijana ku ijana kubera ko mu by'ukuri natangiye bikubwira kandi muri ndahabi niwe watumye ako kantu nkasubiraho cyane kandi yakoze yuko muri charte ya parlement itangira bavuga ko bashaka gukora emancipation hutu nibyo ariko muri urwo rugamba ko bazafatanya n'abatutsi nabo boroshye bambe babuze uko bagira abo kira bita ngo ba nyirabuzara niko bamwe bashaka kubatuka ati bazafatanya natwe gukora ibyo bintu urumva rero ko niba uyise revolution hutu abo bantu bose baje gutanga umuganda muri revolution hutu bashobora kuba n'abatutsi bashobora kuba n'abazungu bashobora kuba n'undi muntu wese kuko revolution umuntu wese umurebera icyo azanye muri iyo mpinduramatwara n'umurebera icyo ari cyo kuko ugiye muri ibyo ntibabivamo kandi natanye kubwira ko niyo y'abahutu n'abatutsi urumva ko kuko amateka y'u Rwanda na sociologie yayo nk'uko babivuze kubera ubuhake kubera guhakirizwa abantu bagiye bihisha inyuma y'ibyo bari byo bakabishya batari byo kugira ngo babone imyanya harabo bavuze abo ngabo babaye abategetsi wenda bamwe n'uwa mugani bashaka yabiriye bagasanga ari byo rwose nguhakanye ko gihango kuzaho ubushakashatsi ngo ndebe niba mpakaniye nsekarije birara abatutsi ibyo ntabwo ntabwo niyo mpamvu ntabiguhakanye kuko ntabwo mbizi ntegereje ababizi neza by'umuzi kuzabivuga kuko nanjye kumva ko nzi byose nabambeshye ntabwo nzi byose ariko ibyo umuntu akoze amateka akoze ubushakashatsi bwimbitse akabyerekana bakabikora abatutsi ntabwo nabihakana njye ntabwo ndanga mu mpaka za ngo turwane ndi mu mpaka za ngo tumenye ntabwo mu mpaka za ngo turwane ikindi rero tukavuga ibyerekeranye na niyo revolution uvuze revolution hutu wasanga abahutu wenda wa mugari kuko cyane cyane abo ngabo nyamwinshi batafite kivugira niko kandi bizahora bigenda kuko niba aribo benshi mu mubare nkuko natanze bari ntangira ko miliyoni 2 cyangwa 3 abandi ari 350 ntabwo wafata ushaka 50 ubundi ukoze rwadi nombre nkuko bakunda kuvuga bati dukore statistique dufate pourcentage n'ubundi abahutu bafata ubutegetsi baba benshi nibyo dukoze proportion nibyo Habyarimana bashatse kwita iringaniza ibyo urabyibuka twabiciyemo twese ariko iringaniza wabaye ko byagenze abantu bagiye babihindagura ku buryo byarangiye iringaniza ryabaye ahubwo ryarigeze nabaho kuko abo bose umbwira byo kume esprit y'abaturage yo kumehora abantu bakwepa ashaka ubuzima ashaka kubaho kugira ngo yahishe icyo ari cyo ntavuge icyo ari cyo kugira ngo ukuri wakavuze ukaguhakishwa nk'uko mu Kinyarwanda bavuga mu mugani wacu sinzi bari igitutsi cyangwa ari igihutu nk'uko wowe bavuga ngo umuco w'igihutu n'igitutsi no kubireba nabyo twitonze ahubwo icyo Dr nagira ngo abe ari cyo rwose icyo yavuze ngo icyari kigamijwe ari cyo ngicyo
cy'uko abagiye mu myanya runaka babaye abahe, ese koko ka karengane cya kintu cy'ubusumbane cyaragabanutse, niho yagaragaje yuko ngo mu myanya iyi n'iyi mu mirimo iyi n'iyi abagaragayemo ntaho bihuriye n'icyo revolisiyo yari igamije. Hanyuma na cya kindi cy'amateka, ibyo bintu ni icya kabiri. Icya mbere cyo turacyumvise uragisobanuye, bishobotse kujya ku cya kabiri kugira ngo twumve niba icyo yasobanuye wowe hari icyo wakivugaho. Mu by'amateka yongera usobanura neza icyo ushaka kumva cyo nta avuga ngo hari iyo abantu bakoze revolisiyo yuko amateka yabo yari yarasisibiranyijwe, yuko nabo bayashyira imbere bakayazamura. Hanyuma niba hari abantu bari barabujijwe uburenganzira bakabugira, yagaragaje yuko ngo imirimo ngo yagiyemo mu by'ukuri n'abari basanzwe, ngo abo bitwa ko bakoze revolisiyo ntibagaragaye muri iyo mirimo. Nibyo mwege mubibona mute? nakubwiye ko musobanura nibo ava ngo ni revolisiyo hutu, ugiye ugafata ako kantu kandi hutu ikaba hutu gusa, stricto sensu, donc ari ugendaho gusa. Hari ibintu byinshi wanenga kuri impinduramitekerereze, imitegekere yabaye mu Rwanda. Emancipation, hari ahantu yavuze ngo emancipation hutu ntayabona, mbese kwigobotora akarengane k'abahutu, icyo kintu yagivuzeho cyane. Byarabaye, byagezweho, hari ibyageragejwe. Ariko se rwose baramwubaha cyane, byabizi. Nakurikire kuva muri 59 60 na mbese tumwe independence 62 yigeze yongera kubona ikintu twakwita shiku, twakwita ikiboko, twakwita ndavuga gisa nabi, akazi ku muhanda uruhembwe kujya gute. Ababigerageje bose warabaregaga, wamurega ukamutsinda. Ibyo mbere ntibyabagaho. Ibyo ngibyo ndavuga n'abatutsi abo ngabo abavuga bafashije revolisiyo igatendera uko barahari rwose, kandi mu mategeko no mu byo parlement ateganya byari birimo. Nk'abagatwa tarisisi babaye ba procureur n'iki yose, yabonaga umuntu akacimuca urubanza araramye kwinjira amategeko, ntabwo yarebaga niba ari umututsi cyangwa umututsi, niba yaranabirebaga ibyo n'akazi ke ni conscience y'ibubwira. Ariko ntabwo numva ukuntu yewe ikintu yavuze cyane, ntabwo ari ubwoko, ntabwo nyagira ubwoba cyane, kwibaza byinshi. Ni ukuvuga ngo kugira ngo wumve ko wibohoje ugomba kwigishwa n'umuhutu niba uri umuhutu, niba wumva ko wibohoje ugomba kwigishwa n'umutwa niba uri umuhutu. Ibyo bintu njyewe numva biteye ubwoba. Oya, no, ntabwo ari ibyo. Reka nangize. Oya, je peux pas laisser passer, s'il te plaît. Kuko uri kuvuga icyo navuze, reka nkubwire ko atari ibyo navuze. Ndumva kamwe hari uburenganzira bwe. Uri kuvuga ngo barimo Sylvestre, twafashe umwanya turagukurikira, wavuze ko ariko niba bari kumbeshyera ntabwo nshobora kureka. Ndafata amasegonda 30 hanyuma dogiteri abone gukomeza. Yego Sylvestre. Oya, s'il te plaît, umuntu uri buvuga icyo navuze, ariko uri buvuga icyo ntavuze ndeke mukuso bakansero minimum. Yego Sylvestre, ngaho tuguteza amatwi rwose. Ntabwo nigeze mvuga ko kugira ngo umuhutu yumve ari emancipe agomba kwigishwa n'umuhutu, cyangwa umututsi agomba kwigishwa n'umututsi. Hano navuze ntabwo ushobora kuvuga ngo ukoze revolisiyo hutu. Urabyumva? Revolisiyo hutu uramveshe système, kuko niko bavugaga, niyo disikuru twumvaga. Abose bamukuza n'ibyo bati twaritse ingoma ya Cyaminutsi tuzana ingoma ya rubanda nyamwinshi. None ukirotuva tous les systèmes sociétaux ziri dominé par abo muvuga ko mwagitse cyane none système yo kwigisha urabona ko ari ikintu cyoroshye. Système éducatif nicyo navuze, ikaba dominé par l'ancien régime. Système économique yose ikaba contrôlé par l'ancien régime, abantu dans l'ancien régime. Système judiciaire ikaba contrôlé par abantu dans l'ancien régime. Système religieux tuzi les églises za transcendaga leta, cyangwa kubwa Habyarimana cyangwa kubwa Kayibanda, za transcendaga leta, s'il vous plaît, murabizi, zikaba ziri dominé par le personnel issu de l'ancien régime.
ibyo n'ubu nabyumvise nshatse nagusubiza nicyo navuze rero warumbeshye ngo navuze ko umuhutu agomba kwigishwa n'umuhutu ngo kugira ngo ariho amenye ubwenge aho warumbeshye kandi reka twumve noneho Dr François Munyarugerero. rega ikibazo kiragaruka kuri ubwo kuri cya kibazo cy'ishingiro wabajije uti revolution hutu ikibazo mfite naho ngaho mfite bayita revolution sociale yo muri 1959 sociale rero ntabwo ivuga hutu ni abantu bamwe bayihaye iyo nyito bashaka gupfobya icyo kibazo kuko ntabwo na parme hutu ubwayo yashaka guteza imbere umuhutu kuko nivyo ntabwo yigeze ivuga ko izakorana kuri abahutu bonyine yavuze ko izakorana n'abahutu n'abatutsi bafite ibibazo nkayo aho rero niho tutumvika icyo ni icyambere icya kabiri kunyumvisha ko systeme yariho muri 1959 na 1962 ko tubishyire kuri independence revolution imaze kujya mu buryo ko ngo ari yakomeje muri kwezi kwa 1962 niho ntabwo ndi bubyemere kuko nubwo ubwarimu bwaba bugizwe n'abarimu benshi b'abatutsi kuko nibo bari barize kwigisha ku bwinshi twasobanuye nawe babisobanuye ko za Astrida Indatwa bajyaga benshi b'abatutsi nanjye nabivuze mbere yuko batangaga muri primaire ari 60% bagajya muri secondaire nka 20-30 birumvikana n'ikisondo abantu bari bahari barabo abatahunze nibo bakoze system aho ikibazo mfite nuko ibyo uvuga simbihakana icyo mpakana ni l'angle d'attaque wafashe yo kuvuga ngo ni revolution hutu donc échec nkurikije uko ibintu babitubwiye yabaye revolution y'abanyarwanda bashaka guteza imbere abari barazambye bakoresheje abantu bahari koko nibyo icyo wenda ntasobanuye nkora exposition nakoze ntangira nuko ntasobanuye wenda ukuntu iyo bita classe intermédiaire babona rubanda nyamwinshi rubanda rwa giseseka rwinshi kuko nibo benshi mu mibare statistiquement abo bantu barize bajijukiwe bita iyo classe intermédiaire éclairée nibo muri revolution zose nibo babwira rubanda rwa giseseka ibyo gukora ko niba bumva izo concept nizo notions zituma kuvuga niyo byamo kuvuga niyo mico babyumva kurusha ababikorerwa ntabwo rero mu myaka 10 mbabarire ntabwo mu myaka 10 akayibanda yamaze 12 yamaze ategeka ntabwo mu myaka 10 ushobora guhindura imyumvire y'abantu bamara imyaka magana ngahe icyo ni ikintu cyo gikomeye kandi nawe uracyumva cyane ko nkuko babivuze Kayibanda icyo atakoze kandi numva ntawakimurenganyiza ntabwo afasha abatutsi bose ngo abice nabo ngabo bari babihinduye ashobora no kubamenya ariko aravuga ati nibaze dukorane bavuga ati nababiri babwiye ngo bakomeze bakoreshe ibyo ari byo byose ntiyabishe kandi barakoranye kandi ntabwo wamwira gukora impakaniye ari bisingiza ndekwe Otto wabaye ministre des affaires étrangères cyangwa akavuganira u Rwanda hanze mpakaniye wabaye préfet ku murengera akabana na ministre nyanguna y'amashuri n'ibindi cyangwa interieur nk'ibyo abo bantu ntaho mbona mu migire yabo batatiye izo ntego uko numva aho tuhavugana intego za repubulika yari igiyeho ngo bafatanye icyo bitaga inyenzi ngo zitere igihugu ibyo byose umbwiye yabasekarije n'abandi bose tujya twumva ubu ngubu ngo bahindura ubwoko ni bya bindi bavuze bya wa muco w'u Rwanda uteye ubwoba cya kinyoma nakwemeye cyane hara ndabyemeye cya kinyoma sociétal ariko ikinyoma sociétal aho bitera ubwoba nuko sinikinyoma ni ibyo bita secret de polichinelle uwo mututsi baba muzi nungo ubeshya kubera ko mu gito reba nk'uwo mwana uri wavuga ngo mbonye umutwa ngo umututsi senga kubwiye ko yavuganye na Kimenyi ngo yatanzeho urugero ko Kimenyi Yozefu ubwe nanjye nzi ibintu abihakana urumva ko nk'umuntu akumvise ibivuga hano yavuga ati u Rwanda ati n'abatutsi ati nta n'abahutu babamo ati yenda ba Munyarugero bigishijwe na Kagame nabo banyoye ubwenge bw'abatutsi icyo kintu Dr akantu gatoya ihangane gato Sylvestre ihangane gatoya Sylvestre ndaguha ijambo ibyo ntabwo bikwiriye umuntu to niveau ihangane gato ndaguha ijambo ntanga igitekerezo noneho wowe ukajya interpretamo amarangamutima Munyarugero ngo bose ngo ubwenge bw'abatutsi ibyo bintu kuzana n'iki ihangane gatoya ahubwo hari ikintu niba ari deba nk'izi ngizi mujye mutumira abatutsi
ihangane gatoya ahubwo hari ikintu wavuze nagira ngo mbaze dogiteri kuko kijyanye neza n'igitekerezo iki nicyo kiremputa kuri jyewe reka aricyo tubaza tuvuga yego kuri jyewe noneho ibiremputa kuri we na dogiteri iyo abantu bari kudebata ari abentelektuweli vuvumetone ku bitekerezo kanaka yatanze ntabwo ubyenterepureta mu marangamutima ibyo ni byo jitoma bya bindi umuntu akora ikintu cyose ngo ufite ikigenga gitekerezo na jenoside wamubwira ikintu yakumva mutahita kumva ibyo ni ingenge iyi ngiyi barimo azana buri kanya gusa imeze ngo buriya ngo witonde hakazamo n'akantu k'akamenasi ngo witonde ntabwo ari menasi ntabwo ari menasi bari kuvuga ngo mu Rwanda ngo nta n'abahutu bahari ngo ni abatutsi gusa c'est pas ça que j'ai dit s'il vous plaît nyobetse ko mu Rwanda hari abahutu n'abatutsi il faut arrêter kuko ntabwo ari uko abantu bajya impaka ari abentelektuweli urabyumva ibyo ni byo abantu b'abaturage yuko umuntu aguhagarika aho kuzisubiza ukamwatribuwa umuntu akaguharigima aho kuzisubiza ukamwatribuwa ibintu by'amarangamutima c'est pas comme ça mbese nigeze kubwira ngo ayo marangamutima yagiye neza cyane kugeza mwihangane twari tugeze ahantu heza ahubwo hari ikindi kintu ihangane gatoya hari ikindi kintu ariko se wabuze ikintu kitabaye yes mwihangane ahubwo hari ikindi kintu ntabwo avuze ngo Sylvestre ngo ari kubona ngo abatutsi bose ngo nta bahutu ngo ntabwo yavuze ati Sylvestre yavuze ngo witonde nimwe ngo ati fais attention mon cher ako ni akantu gasanzwe yabivuze mbere cyetse n'umuzabikuramo ko ndabona yavuze aravuze ngo witonde ariko muri yato y'umuntu muganira avuga uti fais attention mon cher ami nous cheminons dans le même cheminement comme si ahubwo hari akantu gato ngira ngo Sylvestre yigeze gusobanura avuga ati kuvuga yuko habaye revolution impinduramatwara ati mu bindi bihugu ahantu habaye revolution ahantu habaye impinduramatwara ntabwo nyuma y'imyaka itarenga 30 abantu bagize gutya bagatakaza ubutegetsi bugasubiranwa na babandi bakoreye impinduramatwara bari bafite ubutegetsi icyo gihe aho ngaho naho ikaba mbese nk'indarigima ikindi gihamya mbese cyungo cyumvikanisha yuko iyo evolution ari icyuka sinzi niba Dr François Xavier Munyarugerero wagira icyo bivugaho kuko nako nakandi kantu kaje kiyongera yego kuko hano justement arimo adefinisa atanga définition théorique ya révolution yavuze ngo donc avuga ko ubutegetsi baburandurana n'imizi haka violence etc ngo bigahinduka vuba ngo noneho ngo kandi ngo ababuhiritse ngo bakabugumana niko yavuze justement aba babuhiritse deja nyuma y'imyaka 5 muri 1965 bari barangije guperda n'akayibanda ya perse toute son autorité ibintu bari gucumu gucira bijya byo gutumurongo noneho imyaka 7 après Habyarimana araza arabisesa n'iri shyaka symbolique rya Parimeutu ryashinze revolution arabisesa avuga ko akoze indi revolution no moral kabyumva deja muri 1973 la revolution ya 1959 yarashishwe kandi iseswa nabo bavuga ngo n'abahutu urabyumva wakwemera tukemera tukumva Dr François Xavier Munyarugerero kuko ikintu gikomeye iriya revolution yaganishijeho ni ukuvanaho imiyoborere ishingiye kuri cyami nabyo tubyibukiranye ngira ngo Dr arafite uko bidusobanura icyo kintu cyagumyeho na nubu Dr indumva ari we wagira uko bisobanura ukurikije icyo Sylvestre Nsengiyumva ashingiraho Dr
nimureka nkasubiza ndasubiza ariko mukareka nkasubiza nyine ntajya gusubiza natangira kuvuga ibintu ngo n'amarangamutima yewe amarangamutima yego nanjye ndi umuntu nk'abandi bose ariko kubwira umuntu ngo bakoresha amarangamutima niho kumubuza kuvuga uko abyumva kandi nawe bakwete uvuga ubyumva rwose ntabwo nigeze nkuha ijambo ngo mubuze ntureke rwose utege amatwi ibyo nkubwira nanjye wumve ngusubize n'ubundi ariko ntunyatake ntawe ujya nataka ntawe nkwataka aho nyamara niwe wabitangiye umbwira ngo n'amateka y'u Rwanda ndajya ngumbwira ako kantu wenda rero katumye wenda ugira ikibazo uvuga uti ngo n'amateka y'u Rwanda bayaharira Padiri Kagame w'umwiru noneho ngo ayigisha no mu Rwanda ba Munyarugero niho nahereye mvuga nti ibyo yatwigije nkubwira ko Kagame atigeze yanyigisha n'amateka Kagame yangishije ubuvanganzo amateka yanigishijwe n'abandi uretse kwitaba byanditse nabisomye kandi ufite ibyo binengaho kandi ndabivuga urumva rwose ntabwo najya ngubwire ko iyo uvuze izina ryanjye ukangira n'umuntu bakubwira uraso nagiranye nawe kugira ngo hataba marantandu nta kibazo mfite rwose naho ibi turaganira ntabwo ari igisirimu bya gihanga ukageza gutangaza ari umuntu akavuga ibyo atekereza nakubwiye icyo natekereje ku mutwe wavuze ngo revolution hutu kugira ko effect imufashe inyito ya revolution hutu ukayijyana muri uwo mujyi wonyine hari byinshi wanenga ukavuga uti hutu ni mukurikirana ugasanga hari ibibazo byinshi ariko nakubwiye ko revolution ya 1959 ntabwo yitwa revolution hutu abayibise ni abantu bashaka kuyipfobya no kwerekana ko yatsinzwe nyine ko ntacyo yagezeho iyo ubifashe gutyo ushobora kuvuga ibyo ushaka byose neme revolution sociale ukuvuga guhindura amatwara mu bantu bagahindura imyumvire bagahindura uburyo gukora icyo kintu mu banyarwanda abatarapfuye bazize ibyabaye muri 1994 byose na jenoside n'ibindi byose abo bantu kamwe ibyo byashiku bazi ntihongeye kwibona iby'ubuhake yego udahebwa yabivanyeho ariko hari ubuhake bukorwa n'abantu hakaba n'ubuhake bwo mu mutwe buhakirizwa na n'ubu ibyo ndabivuga na n'ubu mu Rwanda ntibirashira byanagarutse wenda aho rero urumva ko icyo kintu cyitwa esprit y'ubuhake ntabwo revolution igize ibyo navugaga nubwo uza n'ubiseka cyane ngo bigomba kugira vuba bikarangira nyamara natanze definition ebyiri hari imwe ivuga ko ari uguhindura ubutegetsi ubwabyo birahagije noneho bakabugumana n'indi definition ya kabiri iyo ufashe iya kabiri ya mbere ukayireka ubwo nyine uhitamo amahitamo wahisemo mais revolution no gukorwa mu minsi mike kabirangiye ibyo bahindura ubutegetsi bakajya abandi bikarangira nk'ubufaransa dufate nk'ubufaransa wenda kugira ngo tuve mu Rwanda revolution yabaye muri 1789 yabayeho igezaho nakubwiye ukuntu abayikoze ba Danton na Robespierre n'abandi bagendaga nabo bapfa bava mu nzira ku buryo n'igihe cyarageze haza umusirikare ntageranye na Habyarimana kumva bari kugeranya mu mateka si byiza nawe araza bivanaho niyo ntuza bayivanaho niyo revolution barayibagirwa n'ubwo bwanagarutseho mu Bufaransa ndege mu kwibutse bwagarutseho na Napoleon afata ubutegetsi nyuma aba empereur nta nubwo abaye umwami yabaye empereur kandi barabavanye mu bwami imbere cyo nkwereke ko muri histoire ibyo bintu kubyitondera iyi byabaye mu Rwanda muri 1959 byavanyeho ubwami cyo kora banabugaruyeho byashoboka ariko nibwo ubwami bugarutse bugakora ibyo bwakoraga muri histoire nubwo histoire nubwo amateka atisubiramo ariko arabegeya rimwe agasa nabyo babigarutse icyatumye buvaho cyakongera kikabuvanaho ndashaka kuvuga iki kiriya kintu cyabaye muri 1959 umuntu yabyemera atabyemera ni fait historique ni phénomène historique yabaye ushobora kuyikunda cyangwa ukayanga c'est ton droit ni uburenganzira bwawe ariko yarabaye revolution yarabaye ikibazo gihari ni uko abakomeje kuyisegasira no kuyishyira mu buryo no kuyikuza no kuyiha ireme no gukomeza kuyikoresha twabivuganyeho nta nubwo rwose nirwa muri kugisha impaka hari ibintu byinshi byabananiye rwose ibyo rwose ndabyemera niyo mpamvu twageze hariya 1994 muri 1990 babandi bari barahunze bakisuganya bakaza bagakoresha coalition internationale bakongera bagatera u Rwanda bakongera bakisubiza bimwe ntago ari byose mu byo base na basekuru wenda bari barataye ariko kantu ka repubulika nubwo wenda bakita igikonoshwa cyangwa ko kiye vide je ne sais pas ariko ako kantu karacyagenderwaho hari principe nako twitutuna tugutera ubwoba hari principe zimwe
mu Rwanda abantu bamwe bemeranyijeho zituma twizera ko ibyabaye 1959 na kabiri byose kwiza icyo gihe byahinduye imwe mu myumvire y'abanyarwanda si yose. Ntabwo revolution wenda kugera no kuri iyo ngingo mwashaka ko tugeraho, ntabwo revolution yo 1959 yakozwe na 1961 kugeza 1962 ntabwo yakemuye ibibazo byose, yari intango ariko ntiyakura neza kuko hari ibintu byose byagiye bigorama bigira naho tugeza mu makuba, ariko ntabwo umuntu yavuga ko bitari ngombwa. Abantu bose ibitabo byose nagiye nsoma byaba abahutu b'abatutsi baba abazungu babiki babyandikaho bose bemera ko 1961 kandi nanjye aho byemeranya nabo ko ukurikije definition imisobanurire ya revolution y'impinduramatwara n'imitegekere mu Rwanda yarabaye. Ikibazo kitabaye ni la gestion après itagenze neza. None ko amasaha amaze gukura mutwemereye dusoza, kuko muzi ko uretse n'iyi revolution muri 1959 nyine muzi ko abanyarwanda ntibayivugaho rumwe, hari nyine n'abayitera utwatsi bakayamaganira kure cyane bavuga bayibonamo ububi gusa. Hanyuma byagera yewe no ku bijyanye n'ubwigenge, muzarebe uburyo uwo munsi wizihizwa ugereranyije n'uko mu bindi bihugu wizihizwa. Mu Rwanda murebe ukuntu ufatwa, ahubwo ushobora gusanga abo twawugiriye ku itariki imwe dushobora kujya kuwizihizayo, iwacu ntituwizihize, ngira ngo mwagiye mubibona. Ibyo byose bikagaragaza ko ntabwo abantu ahari babibona mu buryo bumwe. Ari nayo mpamvu mu mwanzuro niba hari abantu tujye twumva bavuga ngo hakwiye revolution, hari n'abavuga ngo hakwiye indi revolution, nk'uko hari n'abavuga ngo hakwiye revolution noneho mbese ituma noneho na bya bindi byose twabonaga nk'ibitaragezweho bigerwaho. Sinzi dusoza iki kiganiro mwihanganiyemo aya masaha hafi atatu, buri wese afashe iminota itatu, ariko mbere yaho Emmanuel Senga twafatanyije kuyobora kino kiganiro, wabanza wenda ukagira niba hari akajambo wumva wari ufite kajyanye n'uku kuntu tuganiriye, ariko ntibinabatangaze ko twanyuzamo tukamera nk'aho tugiye za mpaka duhangana rwose, ntibidukomeretse, ntibigire uwo bikomeretsa muri twe uko twahuye rwose. ntuzagire icyo uvana, muzabireke bihite gutyo. safe parati ubushize nabonye ari ukuntu wagiye ukata umva rero rwose ntihagire ugire impungenge. Dr François Xavier Munyarugerero yigeze kuvuga ati rwose ati tuganire serenoma, voilà. Ariko niba twanyujijemo tugasa nkaho tumeze nk'abagigira, ce n'est pas de mauvaise foi, ahubwo ntacyo bitwaye. Emmanuel, mbere yuko badukorera buri wese afata umwanzuro w'iminota itarenga 3 maximum kuko igihe cyabaye kirekire, Emmanuel ufite ikintu ushaka kubanza kuvuga? Hari utuntu tubiri nashaka ko tuva mu nzira yenda ndatubaza Sylvestre gatoya. Hari aho yavuze yuko ikintu cyerekana ko iya revolution itanabaye ni uko batateganyije ko n'ingabo zaba zihari ku buryo bahise babagarukana vuba. Ibi rero sinzi niba ari ikibazo cy'abaroproje kuko bariya abantu bamaze gukora revolution bari bafite ibintu byinshi byarwanaga na system yari imaze igihe kinini cyane. Muri iyo system yari imaze igihe kinini harimo n'ingabo z'umwami. Ingabo z'umwami igeze no kuzivuga. Ziriya ngabo z'umwami zari amatorero menshi, zirimo Abahutu, Abatutsi n'Abatwa. Nizo zanatikije bariya barwanashyaka b'imena ba mbere, zabirayemo zirabica. Ni ukuvuga ko zari ingabo z'umwami zifite ibikoresho by'icyo gihe, bien sûr ntabwo zari zifite mortier, ariko zari zifite imyambi, zari zifite entraînement, donc zari ingabo zikomeye. Kuzivanaho rero gukora revolution ugahita uzivanamo ukabona izisimbura uwo mwanya ntabwo byari byoroshye. Icyo ni kimwe. Hanyuma akabazo k'amatsiko Sylvestre, kugira ngo dusoze neza,
ndakeka ko yenda ko waburagaga ariko nagira ngo bisurinye wavuze ngo Kagame akubwiye ngo uhindure ubwoko uhinduke umututsi wuzuye ndabizi ni kuri imvange none ugahinduka umututsi wuzuye wabikora rwose akagenda akagwa minisiteri ibyo waburagaga cyangwa wariseriye kuko atekereze n'urubyiruko rumwumva nk'icyo ngicyo ni kimwe no kuba uti namwe muzakora amanyanga mupfa kubona indonyi rwose icyo kintu agira ngo tukivaneho yenda tucyumvikane uvuga uti naburagaga kugira ngo kibe muri rukoro urakoze Manuel urakoze kukibaza kandi muzabishyiraho nk'uko ngiye kugisubiza rwose ko encore une fois ibyo tuba tuvuga hano byangaje ababivuga abanyamakuru ntimukisatugurije yo gusansira cyangwa yo guca umuntu mu ijambo batavuga ibitusa ntakigusubiza neza n'ubutunzi kandi nabo bajene mvuga babizi nkongera zisubiremo yuko bariya abatutsi bahinduje ubwoko uravuze ngo amanyanga ukoresha ijambo amanyanga niho rikoresha isi bariya abatutsi bahinduje ubwoko nkongera mbisubiremo ntabwo ari amanyanga bakoze s'il vous plaît ntabwo ari amanyanga bakoze ni igihugu special nk'uko nabivuze cyashinzwe sur base ya supremacisme y'amoko ni igihugu cyenda ku bwoko kuva hari impinduka ubwoko buva mu batutsi bwari ubw'abatutsi bizwe ababirigi bategeka kuva mu batutsi bukajya mu bantu bitwa abahutu urabyumva niba ibyo rero mbaza ndagusubiza wi niba turi mu gihugu diplome ya mbere iruta iyo ugira muri universite ntuza experience ya mbere iruta iyo ufite yo mu kazi irebwa ari ubwoko bwawe kugira ngo ugire icyo ugeraho ntabwo byamberanje ari la règle yo ngiyo kuva nimungire niba mungire umuhutu mbe general cyangwa se mungire umututsi niba ari byo bisabwa kugira mbe general est-ce que c'est clair ubwo se guharanira indangagaciro bizagerwaho gute bizahinduka ryari rero niyo abantu bagiye mu bisobanure voilà niyo mpamvu deja rero ubwo mutumye mvuga icyo nacyo kiri mu byerekana ko revolution itabaye niba uhinduye uje guhindura regime yari injuste igendera ku bwoko noneho nawe ugakora la même chose kugeza ubwo abantu b'abatutsi kugira ngo babashe muri système nshya yitwa ngo ni revolutionnaire babashe kubona akazi babashe kubona amashuri babashe kuba abaprefe babashe kujya mu gisirikare babashe kujya bagomba kuba abahutu ce n'est pas révolution biba ari ibyambere uretse ko biba bihinduye isura gusa rero ko ibyo ntabwo twabyemeranyijweho kuko twavuze ko tugomba kuzabireba ingero waduhaye rwose aribo wabyivugiye ariko se umunyamakuru senga navuze ngo iki yego keretse nimuzarikuramo kandi njyewe nzabigena navuze ngo iki nyibutse none yatange nanjye regana n'abanyamakuru wabyivuye uti wafashe umwanya munini cyane usobanura rwose icyatumaga abatutsi banduza ubwoko etc none uti ntabwo ibyo twabivuganye usushaka fayite donc njyewe pour répondre à ta question nako nayisubiye mu gihugu kimeze gutyo kugira ngo ubashe gusubizwa ngere kucyo ushaka nahindura ubwo bwoko nta kintu byambera nk'iki n'ubanga bambwiye bati kora chirurgie esthétique umuzungu noneho ntuzongere kugira ikibazo cyo kujya gushaka akazi ntuzongere kugira ikibazo cy'uko ujya gukodesha apartoma bazabaza kuba muhira bane iki byose bakabimbwira bakabati niyo regere hano muri iki gihugu kandi nshaka kwa ariko uremera yuko wabikora kubera ko bigamije izo nyungu ariko nta gaciro nta ndangagaciro zibirimo
urabyemera ko nta ndangagaciro zibirimo ibyo ngibyo none se umuntu wakagombye guhabwa umurimo inshingano kubera ko ubifitiye ubushobozi n'ubuhanga bidakwiye gushingira kuri icyo ngicyo ibyo urabyemera ariko none kuki nta kintu wumva wakora nk'umuntu w'umugabo kugira ngo abantu n'igihugu bashingire ku ndangagaciro ubushobozi n'ubuhanga bw'abantu aho gushingira kuri ibyo by'amoko nta kintu wumva wakora cyo kubiharanira ahubwo ni ugutwarira iyo rigoramiye ni ikibazo mbaza none se turimo ni ibijyaro kubiharanira kandi wowe uvuga yuko wabyemera n'ubu babikubwiye wowe uravuga ko babikubwiye n'ubu ngubu wabyemera ukabyemera gutyo uko babikubwiye ahubwo aho guharanira ndabaza bakaba babwira uti ibyo ntabwo ari byo yego nk'ubu ndamutse mba muri Korea du Nord urabyumva donc mba muri Korea du Nord ikaba ntabwo donc ari les règles zimeze gutyo nta buhengeki nta viva gutyo ntabwo bari abantu bahinduje ubwoko mvuga ko ari abagambanyi ntabwo mvuga ko bari ibigwari ntabwo mvuga ko bari imbwa ntabwo mvuga ko ari abanyamanyanga ibyo ngibyo ni muri koresha amateka njyewe navuze ko babikoze kubera ko ababirigi nibyo bashaka ababirigi nibyo bashakaga bari positionnye politiquement bari positionnye c'est tout ariko njye cyo mvuga ko cet état de fait yabaye ndi kuri société yabaye ndi ku bahutu bitiriwe revolution batakoze itarabagira akamaro itarabemanze c'est tout nibyo mvuga ariko ntabwo mvuga njyewe sinigeze avuga ko guhinduza ubwoko ari icyaha njyewe ahubwo mvuga ko kubera ko ubwoko justement c'est une affaire privée urabyumva burya ubwoko c'est une affaire privée niba ndimo navuga yuko nakoze ankete kuri Mbonyumutwa kuri wabo bose bariya bose bagize des postes régaliens mwaze muvuga ministre des affaires étrangères uriya ministre de la défense uriya Lazare ministre de l'intérieur juste après la révolution bose bafite les postes régaliens nagiye nabakoze ankete tuzareba n'abandi icyo babivuga ariko tuzareba n'abandi icyo babivuga nabakoze ankete kubera ko bari abayobozi tuzareba n'abandi bakoze ubushakashatsi icyo babivugaho nkawe bigabe nta cyo mukoraho kuko ntiyigeze puretanda kuntegeka ntiyigeze puretanda kwiyamamaza ngo perezida iyo ubwoko busohoka muri domaine privé bukajya muri domaine publique iyo uwo muntu yiyangaje cyane cyane mu gihugu kigendera ku bwoko tugomba kumenya ubwoko bwe igihugu kigendera ku turere tugomba kumenya akarere ke se ni ibintu normal ku isi hose ntabwo ari gushaka kubataka singwa ngo Mbonyumutwa wakoze ikosa guhindura ubwoko mvuga ko gusa yabuhinduye noneho nkavuga za konsekansi zabaye kandi yabuhinduye nawe kubera lo context ntabwo Mbonyumutwa yarishimiye kwitwa ubwoko atari bwo urabyumva ariko tuzareba n'abandi bashakashatsi icyo babivuzeho kuko nta muntu wishimira guhinduka none Sylvestre wuzuye si ukuba ko mbone c'est tout ça non mba mbaye obligé yo kumira mon identité kubera ko kugira ngo mbashe kubaho cyangwa kwiza ambition zanjye ariko ikibeho ngira ngo ngize wowe undi wahinduye ubwoko aguma kuba umututsi ntabwo aba umuhutu ngo kuko babise umuhutu ça c'est très important urabyumva wowe uri yes aguma kuba icyo ari cyo noneho amahina yaba iyo amahina abaye umuntu aba icyo ari cyo kandi u Rwanda rwagize abantu baba icyo bari cyo bitanga ibyo bitanze sosiyete irabyasuye cyangwa inanirwa kubyasura ariko uko byagenze c'est tout nicyo ngicyo mbamo
ya urakoze cyane Sylvestre Nsengiyumva. Reka rero dusoreze kuri Dr François Xavier Munyarugerero. Ntabwo twari tuzi yuko hari buvemo impaka, ariko wanabisobanuye neza uti ntabwo ari za mpaka zanjye turwana, ahubwo ni za mpaka zanjye tumenye. Icyo rero ni ikintu cyiza, ariko n'ikindi kivuyemo ni za mpaka zitumye tugira amatsiko kurushaho, kugira ngo nk'ibyo Sylvestre Nsengiyumva avuga yakozeho ubushakashatsi, tuzarebe niba hari abandi babihuriyemo, kuko ngira ngo naho ngaho ibintu biba bikwiye kugana. Ese ibyo avuga hari abandi nabo babikozeho ubushakashatsi babibona nkawe? Ayo matsiko arayaduteye. Dr urumva wasoza ute nyuma y'iki kiganiro cyiza tugiranye? Rwose igihe byanshimishije wese ko wenda byafashe igihe kirenze icyo twatekerezaga, ariko iyo umuntu avuga igitekerezo cye akagihagararaho agatanga ingero, icyo nshima iyo nganira n'umuntu ni uko yumva icyo mubwiye nanjye nkumva icyo ambwiye tukumvikana. Ntitugomba kwemeranya ngo nemeye ibyo uvuze cyangwa yemeye ibyo mvuze, ariko tukumvikana. Tukumvikana, se comprendre mu gifaransa, tukumvikana. Ibindi byose nta kibazo. Ubumenyi nta bumenyi, nibyo nkunda kubwira abantu, ubumenyi ntabwo ari uba ufite iki gihe ntabwo ari kamara. Ubumenyi bugiye bugenda bwiyongera bikurikijwe n'ibyo usoma n'abantu muganira. Nk'ibyo byinshi semwe bavuze, bimwe byadutunguye, nanjye hari byantunguye kandi nagiye mbisubiramo wenda nkasa n'umunyomozi cyangwa mubwira uko mbyumva nanjye, nta kibi kirimo rwose. Ariko wa mugani tugomba kwimbika tukareba ibibazo bimwe mu byo yabajije, nanjye mu byo nabajije no mu bindi twibaza. Ikibazo cy'amoko mu butegetsi bwo mu Rwanda, niba ari byo bagomba gushingiraho, cyangwa niba revolution yarabaye mu Rwanda kugira ngo abahutu bari intamenywa, intagaragara, bakinagajwe, nabo bagira ijambo mu gihugu, bagaragare. Ivyo rero ndumva rwose revolution kuva ko itabaye, ibyo umuntu ashobora kutayemera, kuva ko itabaye, ndumva Nsengiyumva nawe tuyumvikanyeho neza, yemera ko yabaye, ariko icyo wenda atemera nuko abo bitwa ko bayikoze atari bo yemera ko bayikoze. Niho ni ikibazo cyari kiri. Ariko nkabwira ko revolution ni phénomène historique yarabaye mu Rwanda. Ubwami bwarasheshwe buragenda, abari bafite baragenda, wenda nyuma baza guca mu zindi nzira babigarurira, ariko kuva ko mu Rwanda muri 1952 hatabaye revolution, sinzi aho umuntu yaba bivanye ngo abyemeze comme phénomène historique byarabaye. Ibyo rwose ndabisubiramo. Ikindi rero ndagira ngo usubize ikibazo mwabajije kugira ngo dusoze, ngo revolution, ubwigenge ngo ntibyizihizwa, ntibimenyekana, byabaye. None se ubutegetsi buriho ubu ngubu iyo uburebye, twabivuze, bwavuye mu ntambara yatangiye mu Kwakira 1990, kandi baza bavuga ko baje gushyira mu gaciro ibyari byasheshwe muri 1952. None se uko ubyumva, bajya kwishimira bate ko revolution bene babo bagapfa, bajya kwishimira bate ko ubwiyenge buba badahari? Bamwe muri bo ababyeyi babo bari barafunzwe mu bwicanyi bwabaye igihe cy'ingabo z'umwami yatera abahutu bamwe na bamwe, noneho runiza gusaba ko bafungurwa, n'amazina ashobora kuyabaha. Nuko abo bana babo baraza bafata ubutegetsi, ntabwo bajya kwishimira cyuko bakomeza kwishimira ibyavanyweho base wenda na basekuru cyangwa bene wabo. Ibyo rwose tugiye muri politiki cyangwa mu mugani ataranga amarangamutima twabyumva, byakumvikana. Ikibazo gihari ni kimwe rero. Ikibazo gihari ni uko u Rwanda turimo ubu ngubu bakitwa repubulika. Ndabisubiyemo ibyo navuze kare, kuko tugarukiye muri teori, ni ikintu gikomeye cyane. Repubulika ni la chose publique, ni ibintu bya rubanda, ntabwo ari ivuze umwami, ijambo ry'umwami ritegeka. Si ukuvuga ngo nk'uko Paul Kagame yigeze kuvuga hambere ngo singendera ku mategeko, ngo twe tugendera kuri shwa. Amahitamo nshwa mu Kinyarwanda, amahitamo. Ibyo bintu rero bigarutse kuri yandi bya kera, wa mwami yitwaga Louis Soleil mu Faransa, avuga ngo leta c'est moi, leta ni jyewe. Kuva kugewe niba nahisemo ibingi mwese mukurikire, mudakurikira n'akazi kanyu. Numva rero ni uko ibintu bize mu Rwanda, ko tureba dukurikije aho igihugu kigeze, byari twavugaga byatumye
mu Rwanda haba impinduka muri 1959 ababikoze nubwo wenda abantu batabumvikanaho n'ukuntu na impact byagize abantu batabumvikanaho buri gihe sina ngombwa ni fenomene ubwayo twayemeye icyatumye muri 1959 ibintu bigera aho byageze mu Rwanda ngo tugezemo dusanga hari ibimenyetso byerekana ko naho ibintu bigeze irudubi umuturage nta jambo nta bwisanzure ntiyumvwa byandi Nsengimva yavuze yabikoze bisubije inshuro nyinshi nabisubije wenda ngiye profita musubize avuga ngo twavuye muri colonisation tujya muri neocolonialisme yabivuze no kuvuga ko 1959 mbese iyo bise revolution pour ni parenthèse niko umuntu nasoma ibyo mbwiwe nashobora kuvuga ngo mubeshya simbize ariko mbese ububirigi n'abanyaburayi bakomeje ibyabo bitwaje ngo abahutu batabaho niko nabyumva niko umuntu abivuze muri make yabyumva ibyo ushobora kubisoma gutyo sintawe kubuza ariko iyo ndeba basanga dukurikije uko nababwiye u Rwanda atagaho konyine kaho ku mubumbe wako w'isi itabaho u Rwanda rugenda ku mategeko mpuzamahanga nubwo amwe atarubera cyangwa se atajya mu byo rwifuza usanga u Rwanda dukurikije uko isi ihagaze n'iki byose u Rwanda rwitwara nk'aho rudafite amategeko rukurikira ubutegetsi buhari buvuga ibyo bushatse bamugamira amahitamo yabo nta nubwo abashingiye ku mategeko n'amategeko ashingira kuri ayo mahitamo yabo udashobora gusobanura niba yemewe ku buryo sinzi babanza kubaza abaturage niba abaturage bo shingiro nicyo ngarukaho le peuple souverain est-ce que c'est le peuple souverain abaturage nibo bene igihugu nibo bene jambo mu gihugu cyangwa se abaturage bo ni ibikoresho n'ubusambi bunyagirwa bakandagiraho bakora ibyabo icyo nicyo kibazo nibaza nkavuga rero nibikomeza uko bimeze ubu bikomeza kuri abantu bakomeza gupfukiranwa bamburwa ibyabo bagira bate icyatumye revolution iba muri 1959 n'ubu ngubu bishobora kuba rwose bishobora kuba ikaba kandi wenda ntashatse gutandukira igakomereza ku bitatunganye byari byatangiye muri 1959 urakoze cyane yego Sylvestre nawe ubona hashobora kuba haba indi revolution Sylvestre ndagira ngo ngire icyo bivugaho ndagira ngo uzakore parti 1 na parti 2 muri za fondamento inkingi ingoma ya karindwi ishingiyeho nyine iriya bavuga ko ba revolution kugira ngo nyine noneho twumve ko revolution yabaye nuko za fondamento ziba zavuye hano mwarimo muvuga umuturage ko bakunye kuvuga ngo hajyaho repubulika kandi bivuga ni François Xavier ngo ati ivuga ubutegetsi buvuye mu baturage umuturage bakagira ijambo etc. ese buriya yaho ku makayo yaho ku Imana umuturage yagize iri jambo nta jambo par exemple dufate nk'ahari umushefu hanyuma hakagira burugumesitiri tuvuge nk'iwacu shefu ry'umugabe simbuwe na prefe runaka ese le rapport umuturage yabaga afitanye na ry'umugabe w'umuhutu na le rapport umuturage w'umuhutu yari afitanye na prefe yarahindutse tuvugishije ukuri turebanye mu maso ça a changé. Et c'est, par exemple, nka Kayibanda tuzi ko yagize gutya donc igihe gitoya nk'imyaka 3 ine amashyaka menshi narangiza arayafata 1965 n'amashyaka ariho parti unique MDR Parmehutu Kayibanda ahita umwana uganje bakamuririmba nk'umwana hari ibintu symbolique indirimbo bavugaga ngo mazimana ngo Imana yagiye kureba Kayibanda Imana ngo mazimana iramubwira Kayibanda genda uvumbure pariti umurira abana banjye urabyumva
donc nawe bamukonsidera nk'umuntu ufite ubutegetsi d'emanation divine nk'uko bakonsidera bakabiririmba kandi ntabivanyeho nyine ntavuga ati mwakavurumetero njye ntabwo ndumva etc. Habyarimana bibera Habyarimana niyo ndibuka yajyaga nko kuvoyaje kandi perezida voyaje kenshi igihugu kigahagarara akazi kagahagarara amashuri agahagarara biga muri president Angelique tukajya ku mihanda tukamukoma amashyi imodoka ye kugera kuri aeroport yazagaruka nyuma y'iminsi 3 nanone igihugu kigahagarara bagatanga konje ibi ngiye muvuga ngo François Xavier avuze ngo leta c'est moi ngo ibyo nibyo bavanyeho rwose ese nkuko wenda Kayibanda we kubera nyine bamuhaye yose cyane ko nk'umwami wari ugajitwa Habyarimana hari Habyarimana yiyamamazaga wenyine tusa nta undi muntu ufite uburenganzira bwo kwiyamamaza ibandi ese burya le pouvoir Habyarimana ni umwami Rudahigwa hari aho byari bitandukanye la réforme foncière iby'ubutaka n'ubu ikiganiro cyanjye nabikozemo hano kuri Kanyarwanda abaparimehutu bose mu gihugu hari umuparimehutu n'umutara utabufite igikingi nyuma y'imyaka 30 revolution ibaye muri twakoze ndi muri journal Imbaga ndi umunyamakuru zaze muri Ngoma icyo gihe nako murabyibuka journal Imbaga twakoze enquête ku bikingi mu Rwanda muri 92 murabyumva dusanga abategetsi bose mu Rwanda bafite ibikingi abaturage bahakirizwa babahingamo nyine basa n'abapolisi kuri territoire yose y'u Rwanda murabyumva ibi ngiye muvuga ngo shifu yavuyeho ngo wajye bwavuyeho gukorera none se ubuhake ni iki l'esclavage si ugukora ntuhemberwe icyo wakoze cyangwa ugahembwa ibitagize aho bihuriye n'akazi watanze none se mu Rwanda umutegetsi uwo ari we wese wahingishaga abantu siko bose babahinzi yahembwa abahinzi babahembaga neza umuboyi mu Rwanda wakoraga 24/24 24/7 ari à la disposition y'umukoresha yahembwaga amafaranga kandi nese hari umugaragu garuta umuboyi n'ubuyaya est-ce que les fondamentaux za Karinga iyo ukoze révolution uretse ko nyine nkuko nabivuze ari personnel politique yakomeje etc et personnel dans tous les systèmes ariko même les fondamentaux uretse talking le discours ntabwo zahindutse fondamentalement alors rero waravuze uti ese hakwiye indi révolution bien sûr hakwiye indi révolution nibyo njye mvuga nibyo turimo ubona ibi nibyo turimo abantu barimo no mu Rwanda wabonye ko biguyona turi muri cogitation révolution turi muri bya maturation kugira ngo turebe ukuntu twahindura ya société justement dukosore ibyiswe ngo révolution ariko bitabaye noneho habe vraie révolution itari yindi kugira kwibasira uriya ngo niba biteye kandi wamwirukana yawe ugasigara uri gukora la même chose ubyita ukundi byita repubulika ariko hari bya bindi bikomeza usanga gukora ibikorwa n'abantu
umuhutu uhatse undi muhutu aba amuhatse kuko na mbere y'uko abanyiginya baza muri icyo gihugu abahutu baga bafite hari ubwami buri dure veritable gatetere kurusha na buriya bw'abanyiginya kandi bw'abahutu bakorera abandi ibyo rubanda rugufi voilà nicyo nashaka kuvuga ko wenda urakoze cyane Sylvestre Nsengiyumva nawe Dr François Xavier Munyarugerero hari icyifuzo cyavuzwe Emmanuel Senga nawe wabaye nk'ugikomozaho ni naryo jambo rya nyuma n'iryawe utubwira ikiganiro cyazakurikiraho haba harimo abatumirwa cyangwa n'abandi twareba urumva cyaba gifite iyihe ngingo twabwira abadukurikiye tubasezeraho Emmanuel reka mbanze nshimire abatumirwa bacu ukuntu iki kiganiro kigenze n'ubwo hari ahantu gituba birumvikana ega tugomba kubyumva kuko hari ibintu byinshi muri Rwanda byateye abantu kuvuga menshi ibi ntabwo ari igitangaza n'abana mu rugo bambe n'abana ku misozi baratungana kubera ko situation bari muri kiriya gihugu ibatera kuba batungana ntabwo ari ikintu gitangaje kandi yishimira ko nibura twigarura nk'abanyarwanda bakuze bazi icyo bakora kuko nta muntu watuzanye hangane twe twizanye nta muntu wadushyizemo ikiziriko tuba tuzi icyo tuje gukora hari ibintu cyakora yenda Sylvestre yatubwiye numvise igihe mu by'ukuri reka no kutabeshya mvuga ko muri bariya bantu yavuze hari abantu bajyaga bavuga ko bari abatutsi ariko noneho kuzamenya niba kuko barabakoresheje ku buryo buzwi ubutegetsi bw'ububirigi bukabakoresha aho niho nshaka ko ikiganiro cyazagaruka kuba ari abatutsi bahinduye byashoboka kuko nanjye hari abo muri bariya nka batatu nigeze kumva abantu babanuganuga urumva ko nta preuve zindi mfite ariko noneho kuvuga ko abatutsi bamwe babirigi babanyuzeho kugira ngo bakoreshe revolution sociale bayite ko yakozwe n'abahutu aho niho hari ikibazo gikomeye niho nifuza ko yenda mwenda habi nanjye twazica tugateganya ikiganiro byaba amahire mukagigarukamo mufite umwanya ndetse ni nacyo twifuza kuko ni twebwe tutangiye ibi bintu urumva nk'ukuntu Sylvestre yabizanye adahari habuze umwanya ukomeye nkaba rero numva nikuvuza ko twakicara tukareba ukuntu tugitunganya noneho tukareba n'abandi bantu twatumira barimo bakoze ubushakashatsi barimo abhistoriye bandi noneho tukagura yenda serikare nubwo kuri zo mu birushya ariko dukeneye mu by'ukuri ibitekerezo by'abantu benshi nkaba rero ngira ngo ndangize mbashimira ku giti cyane kuko impaka nk'izi zirimo ibitekerezo byo hejuru nizo gushyigikirwa ziragahora murakoze cyane yego akanwa nibagiye kubabiri urabona irya nama yabaye igitarama nyine ya fondateur yabaye yobowe n'umututsi witwaga Rwasibo ababiri donc burya byabera igitaramo abaparlement bavuye mu gihugu cyose batungwaga n'imodoka Colonel Geste ya mobilije ngira ngo urabizi kwa ibyo rwose zavugaga toute la logistique l'intendance y'ijya nama cyose Colonel Geste wagize urabizi hanyuma guverinoma bashyizeho yarimo abazungu babiri byo nabyo ndabizi rwose ku buryo no kuyivanaho Kayibanda yakoze ku buryo bimaze kurambira bazajya gukora inama mu Kinyarwanda ako rero niko nyine hanyuma nagira ngo mbabaze umututsi yitwaga Minani Frodouard nawe muparlement hajya yari ministre yakunda gusokoza uruhanika yari ministre wa itangazamakuru na tourisme ndetse hari umuturage wo mu Ruhengeri wavuze ko yamukubise umuturage baherutse kuba guha interview ngo yaramukubise baracyumvise ega bagendaga bahindura ministeri buri gihe hari abagumanaga ministeri ko bagendaga bazihindura ariko nzi ko yitangazamakuru yarayiyoboye hari n'indi donc ils ont un ministère vraiment stratégique et tout ça quoi
nuko voilà anyway Yeah. ntabwo byarangiye Ngoye bizarangira kuko tuzakomeza kandi ni twebwe bikeneye Sylvestre mu by'ukuri ni twebwe bikeneye kuko imyaka turimo hari ibintu tuzi twebwe tutanakeneye ko abantu babidusomera hari yenda hari abantu bakora ubushakashatsi ariko twe nk'uguramba rufite ibinise kanaka naramwize muri primaire naramubonye ahagaze yewe n'abana benda basi urumva rero hari ibintu twe duheraho abazaza bacu badashobora guheraho ni twe twagombye kusiga twushije ikivi nibura kinini abandi bakazaza bahomeraho gatoya urakoze mwakoze cyane rero kwihanganira umwanya ungana gutya kandi turabashimira yuko muzongera mukigomwa undi mwanya kugira ngo ukuri kugende kugaragarira nyine mu biganiro dushimire cyane rero n'abakurikiye kino kiganiro kandi ntabwo dushidikanya yuko muri bo hari abazatugezaho ibitekerezo ndetse bashobora no kugira icyo bunganira ku bo dutumira mwese ibihe byiza naho ubutaha mwakoze cyane murakoze mwese murakabaho